ibihe byiza kuri umuntu akose subscribe kuri Gasuku Media TV ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesu Kristo wa mipanga icyo kiri mu nkuba umwami w'abagore ndagira ngo uyu munsi twiganirire uruhare rw'amatorero muri campaign turimo yo guhashya ndetse tukanakumira umuntu wari uweze ushobora kuba yakahakana jenoside yakorewe abatutsi ndetse akanayipfobya hari aba pastor bamwe na bamwe uzasanga baraho ngaho ngo bibere ngo mu murimo w'Imana ngo barimo baraza gushinga ngo ngoma ministeri pastorale ngo bari muri mu ngendo ntagatifu ariko ntago bibuka igihugu bakoreramo cyabahesheje ibyangombwa bituma bagenda muri ibyo bihugu byose bajya kujya gushingamo ayo ma ministeri pastorale kandi bakaba babizi neza ko bafite public bagakwiye kubwira ati mwoka byaramwe nubwo muri abayoboke b'idini ryanjye cyangwa se nubwo wenda dufatanyije ukwemera twese dutegereje Yesu Kristo umwami n'umukiza ariko twibuke ko hari ubwicanyi bwabaye mwaka w'1994 ubwo abatutsi bicwaga gashinyaguro bicwa urubozo ni gute rero abantu wakomeza kubana nabo mu rusengero ugakomeza kugenda kubashingira za ministeri ubizi neza ko abo bantu bahakana bakanapfubya jenoside ari uburozi baba bagenda benjecta mu bantu abo bantu kandi ukajyuza buri munsi ukabasabira ku mana ngo mana mbabarira ngaba bantu ngo uzabajyane mu ijuru ubajyane mu ijuru gute bafite umutima w'ubugome w'ubutera hamwe muri bo wababayemo maze kuba munga hari benshi baba mu bihugu byo hanze nabo baragiye bajya kwigira ngo abantu ba Kristo bo mu nsengero runaka sinshaka uyu munsi kuvuga insengero runaka kugira ngo nagira ba Kristo bamwe na bamwe nkomeretsa bakagira ngo wenda natangiye kwinjira cyane na nivanga ariko umuntu uza kuza kureba ino video akumva imutacinza hano akumva iyi video imukoze ku mutima fata wohereze mu magrupe yabo basenga musengana abo bantu bose bapfobye jenoside bakanayihakana barahari mbenshi cyane nge narababonye ngo baragiye ngo bashinga ngo utuministeri mu bihugu byo hanze bashinga za ministeri ugasanga kubwiriza basigaye babwiriza ngo mu ndimi abandi basigaye bagoreka indimi kugira ngo abwiriza jijishe abantu abari n'abajenosideri bakoze jenoside bakoze jenoside 94 ariko ugasanga ubu ngo basigaye bafite indimi babwiriza ijambo ry'Imana ngo ngurabona ngo ku musozi wa Sinai ngo umuntu yagiye ngamaze kugera ku musozi wa Sinai ngo haturutse kibuye ngo mbere yuko mbabwira kibuye cyaturutseyo ngo mugire mu mpeze agatebo hano bakazana agatebo bagatura bamara gutura ngo kuri uwo musozi niho mwese muzoruhukira Imana ngigatwara babo ngimana ngikagira gutya urumva akavuga ibintu nyine byo kugira ngo yibire abaturage amafaranga ariko akibagirwa ko abo bantu cyangwa se namarorerwa birirwa bakora ku mbuga nkoranyambaga benjecta mu bantu hari n'abavuga ngo se ngo yengo urajya ngo mu Rwanda ngo burangura abona ngo uzagaruka amahoro ngo se ngurabona benshi nyine ni ibyo bintu by'uburozi bagenda bashyira mu bantu ngugiye mu Rwanda ntagaruka ngugiye hehe ngo ntagira gute ukajya kumva rero umuntu umupastor ngo ndimo nashinga ngo ministeri ngo pastorale ngo y'abakristo banje ariko abo bakristo ugasanga na abakristo batari abakristo bo kwegera no mu bantu na abakristo bibimonyo na abakristo na madubu ni ibisimba ni ibikoko bibi cyane biraho ngaho gusa byo kugira ngo bipfobye binahakane jenoside ukabonye uruntu muhurinda rwo kurusengera nk'ubu ndimo ndavuga gutya kubera ko hari nk'abantu ngewe nzi neza najyaga nibona vizavi ukabona nyine muhuriye nk'ahantu ku rusengero kikavuga nk'ibintu kubyose ikintu n'abazungu ugasanga byagiye bibashyiramo ibintu ngo mu Rwanda ngo hari abahutu ngo hari n'abatutsi ngo habaye ibintu cyo gusobanura kigasobanura ibintu bikocamye bivanganye ukajya kumva ngo abahutu ngo barihoreye ngo abatutsi nabo barishe nyine uko niko bagenda abo bantu bose niko bagenda bakocamya abazungu niko bagenda bakocamya abantu bo hanze urumva iyo bagiye gusobanura nk'ibyo bintu ko abazungu bose bakunda kubaza ngo where you from I'm from Rwanda oh do you know hotel Rwanda bagahita bakubwira nyine ngo hotel Rwanda nibyo noneho iyo utangiye kumusobanura usanga hari undi muntu waje akamushyiramo indi myumvire itandukanye kugira ngo urwane no kugira ngo usobanure umuzungu umwumvisha ibyo bintu
bigutwara energy nyinshi cyane. Abo bose nibo babandi bapfobye jenoside bakanayihakana. Batangiye kwishakira izindi nyito ngo rwari urugomo ngo kwari ukwihorera. Barahari benshi cyane kandi none bakaba banihishe muki, bakaba banihishe muri ya sura yo kuvuga ngo nabo ngo barokotse jenoside. Ariko nibo bantu ba mbere kuri ubu ngubu bagera mu bihugu byo hanze bakagenda barishisha iyo turufu yuko wenda barokotse jenoside, ariko bakagera ahantu bagakocamya ibintu kube sinzi ukuntu abantu bateye mwoka byara. Reba nkaka gasenzi, ngo nika bakitandira baki kode gatebuke ngo kode gatebuke aga kagatebuke karagenda kajya bango na kariska pengo ngo bigini ariko buryo kavuga ibintu kabigoreka kabikotamya. None ndagira ngo mbabwire mwoka byara mwa bakuru matorero ko namumvite influence kuri societe nyarwanda, kuki mudakebura mukabukire abantu mufite mu nsengero zanyu cyangwa se abayoboke b'insengero zanyu mubabwire muti mwoka byaramwe jenoside yitwe jenoside nagira umuntu uzapfobya jenoside yakorewe abatutsi ngo ayihereze indi nyito ngo ayihereze irindi zina. Burangiye mfite umuhamagaro wo kubona mu pastor, ariko kubera ko njya mbona ibi bintu aba pastor bakora babaho nk'abaheza nguni, ntago njyewe mba numva umuhamagaro wanjye wari wakagerwaho kugenge kugira gute njye kuvuga ubutumwa bwiza bw'Imana. Ariko ndimo ndumva ariho bimwe biragenda bigana. Gusa kuri video ya kabiri nzazana abapastoro njyewe nzi babaheza nguni kuri ubu ngubu bakijya no mu Rwanda rimwe na rimwe, ariko iyo bageze mu bihugu byo hanze bafite izindi mvugo bakoresha. Bafite iziki? Bafite izindi mvugo bakoresha. Abo pastoro barahari benshi murabazi, ndagira ngo wenda bano mumurikira hangaha muze kuza kwihangana uwo wabuzi umushye muri comment kugira ngo tujye tuganira ejo nejo mu ndetsagira umuntu uvuga ngo ninge gusa ngo nza nkabihimba ngo ni ibintu ngo bampereza mwaza nkavugira ho ngaho ngo kugira ngo wenda ngo nkome ngo ngire gute. Oya, ndagira ngo tujye tuganira buri wese utange igitekerezo niyo mpamvu comment zanjye ziba zifunguye kugira ngo buri wese yisanzu. Nta bintu byo kuvuga ngo hari amafaranga jeskwiza yahawe ngo jeskwiza ngo amufata nk'ikigoryi, hari n'abajya bamubwira ngo ariko ngo ujure bangizuru ryawe umuntu akagubwira ngo ugire bizuru ryawe kandi umurereba muri kamera nose ugira ngo simba nkora video ndimo ndareba izuru byanjye nyine muri kamera nyine. Abandi ngo ni mwene wabo bagosora, abandi bakaza ni ibingibi, abandi ngo ni imbwa ngo ya Tom Ndahiro, abandi ngo ni byinshi cyane. Aya mazina yose ngenda yakira, icya mbere cyo gusa nuko ngomba kuba witwa ngomba kubashyira ku murongo uzaza nabi wese nkaguhwitura. Ariko mwari muraho ndagira ngo mbisabire rero umuntu ubasha gukora subscribe aze kuza kuyikora utanayikoze rwose nta kibazo, noneho ko tutemutura gukora subscribe.